ndabasuhuje hanyuma n'abazumva ijambo ry'Imana kuri Kwizera Yesu TV. Amen. Mwese mwese ndabasuhuje mu izina rya Yesu. Amen. Imana ibahe imigisha. Amen. Tugiye kwinjira mu mwanya mwiza w'ijambo ry'Imana. Ni umwanya w'igiciro cyinshi, ni umwanya Imana iduhaye ijambo rikomeye cyane. Ndibwira ko umuntu wese ugiye kuryumva agira umugisha. Tugiye gusoma ijambo ry'Imana tubona mu Bafilipi igice cya mbere umurongo wa 29. Haravuga ngo kuko mutahawe kwizera Kristo gusa ahubwo mwahawe no kubabazwa kubwe. Amen. Yesu ashimwe. Iri ni ijambo ryiza cyane. Ni ijambo umukozi w'Imana Pawulo yandikiye Abafilipi ababwira uko ibintu bimeze. Ni ijambo kandi uyu munsi Imana yifuje ko wumva kuko rifite icyo giye kukwigisha mu buzima bwawe no mu bugingo bwawe. Pawulo yandika aya magambo yayanditse ayandikira abantu ubona ko bakwiye guhugurwa, bakwiye kugira ibyo bunguka kubera ko binjiye mu gakiza kandi hari naho bageze mu rugendo bajya mu ijuru, bityo bakenewe guhabwa ibyo kurya by'umwuka bibafasha gukomeza urugendo bajya mu ijuru. Aya ni amagambo akomeye cyane. Imana iyampa mu kanya numvise iri jambo ari ijambo nkwiye kuvugaho kuko ni ijambo rigiye kugira aho rikuvana naho rikugeza. Ngo kuko mutahawe kwizera Kristo gusa. Ndije murumva ko kwizera Kristo ni ibyo twahawe. Ni impano, ni privilege, ni faveur, ni mbese ni umuntu twagiriwe duhabwa kwizera Kristo. Turabihabwa, iyo uhawe ntabwo uba waguze, nta mafaranga uba watanze, nta impano ni impano nyine. Impano icyo ukora wowe ni ukuyakira gusa, ariko uyihawe ku buntu. Niyo mpamvu ufite impano wahawe ntanubwo ukwiye kwirata ko hari icyo urusha abandi byanze bikunze, ahubwo ugomba gushimira Imana yatumye uboneye impano kuko ntacyo uba watanze. Ubwo rero ngo kuko mutahawe kwizera Kristo gusa, icya mbere ni uko bahawe kwizera Kristo. Ni ikintu cyiza cyane. Kwizera Yesu Kristo ni impano, ni agakiza ubuhawe, ubuhawe ijuru, ubuhawe imigisha ikomeye cyane iva ku Mana, ubuhawe ikintu gihenze cyane, ubuhawe impano iruta izindi. Ubuhawe. Ubwo ni icya mbere Pawulo yabwiye Abafilipi, ni uko yabibukije yuko bahawe impano cyangwa se bahawe kwizera Kristo. Ni ikintu cyiza cyane. Mwene data ugiye wibuka ko wahawe impano yo kwizera cyangwa se wahawe kwizera Kristo, ujye ubyibuka ushima Imana kuko ni ikintu gihenze cyane mu maso y'Imana, kandi ni ikintu gihenze cyane mu buzima bwawe no mu bugingo bwawe, kuko kwizera Kristo biguhesha ijuru. Kuba nawe warabihawe, kuba warakijijwe, kuba uri umwana w'Imana, kuba uri n'umukozi w'Imana, ni ikintu cyo kwishimira cyane. Igihe cyose ubyibutse ujye ushima Imana, uvuga uti Imana ndagushimira ko wampaye kwizera Kristo, ndagushimira ko wampaye agakiza, ndagushimira ko ngendana agakiza muri jyewe, ndagushimira ko nubwo muri iyi si ndimo guca mu bikomeye ariko ndagushimira yuko hari ubutunzi ngendana wampaye. Ndagushimira ko wampaye Yesu, ndagushimira ko wampaye ijuru, ndagushimira ko wampaye agakiza, ndagushimira ko nakijijwe, ndagushimira ko wabigizemo uruhare rukomeye, ndagushimira ko wabimpaye ku buntu, ndagushimira ko nta kiguzi natanze ahubwo ko wampaye. Mana ujye ushimira Imana ko yaguhaye kwizera Kristo. Amen. Noneho rero ikintu gikomeye muri iri jambo Pawulo avuga aya magambo yarabwiye ati mvu rero mwishimire ko kuko mwahawe
Kristo. Mwahawe kwizera Kristo. Mubyishimire cyane. Atari ko sibyo mwahawe gusa. Yo haje mu gusaba ho habatangiye kuza mu kintu gituma umuntu atekereza. Eh. Nahawe kwizera Kristo. Ariko sibyo gusa. Hanyuma se ikindi icyo kintu kindi Paul ashaka kuvuga ni iki? Ngo ntimwahawe kwizera Kristo gusa, ahubwo mwahawe no kubabazwa kubwe. Amen. Ni ijambo rikomeye cyane bene data. Hari igihe muri iyi si umuntu mbese agira ngo kujya mu ijuru ni ukugenda umuntu yirukanka gusa, ukagira ngo ni ibintu mbese by'umukino, ukagira ngo ni ibintu mbese byoroshye, ukagira ngo ni ibintu bisanzwe, ukagira ngo ni ibintu mbese ukwiye gufata uko wiboneye. Pawulo aravuze ati kuko mutahawe kwizera Kristo gusa. Iyo gusa niyo ngiye kuvuga nona, iyi gusa niyo hari mu ipfundo ry'ijambo ry'uyu munsi, hari mu ipfundo ry'ibanga rikomeye Pawulo yahishuriye Abafilipi. Arababwira ati kuko mwarakijijwe, kuko mwabonye agakiza, kuko mwakiriye Kristo mu bugingo bwanyu, kuko mwahawe impano, mwahawe Kristo mu mitima yanyu, mwaramwakiriye, mwahawe kwizera Kristo, ni byiza cyane rwose, munabyishimire, igihe cyose ubyibutse wishime, ushime Imana, atari ko sibyo mwahawe gusa. Hari n'ikindi mwahawe rero. Icyo kindi mwahawe rero nicyo ngiye kuvugaho nonaha. Icyo kindi mwahawe, Paul ashaka kuvuga ni iki? Ntabwo mwahawe Kristo gusa, mubimenye, mubyibuke, mwishimire agakiza, mwishimire ko mukijijwe, mwishimire ko muri abana b'Imana, mwishimire ko muri abakozi b'Imana, mwishimire umunyenga w'umwuka, kuko hari igihe tujya mu bihe by'umwuka tukanezerwa, tukumva twakwitahira rwose, Imana yaramutse ibishatse, tukanezerwa, tukishimira ko twakijijwe, tukishimira kuba abakristo, tukishimira kuba mu nzu y'Imana, tukishimira kwitwa abakristo, tukishimira kujya mu rusengero, tukishimira kujya guhimbaza Imana mu rusengero n'ahandi, tukishimira kuvuga ijambo ry'Imana, tukishimira no kuryumva, tukishimira ko abana bacu bakijijwe, tukishimira ko abagore bacu bakijijwe, tukishimira ko abagabo bacu bakijijwe, tukishima, tugashima Imana. Ariko Pawulo aravuga ati sibyo rero gusa mwahawe, ahubwo mwahawe n'ikindi kintu rero. Mwahawe n'ikindi kintu, nicyo ngiye kuvugaho nonaha. Mwahawe no kubabazwa kubwe. Ntabwo mwahawe kwizera Kristo gusa, ahubwo mwahawe no kubabazwa kubwe. Si kubwanya, ahubwo ni kubwe. Kubabazwa rero harimo ibintu byinshi. Burya kubabazwa mu by'ukuri Imana si itubabaza. Dufite umwanzi Satani utubabaza, ushaka uburyo bwo kutubabaza, ushakisha impamvu zo kutubabaza, kandi agakubitira mu mavi. Satani yashatse kukubabaza, abaza ahantu yakora hakubabaza koko, abaza ahantu yakanda akumva araguhamije, abaza ahantu abaza inyama akora akayihamya ukabyumva. Satani afite ukuntu akubabaza, afite ukuntu akubabaza ukabyumva. Nk'ibi bintu mbese byo yo kubwirwa ngo umuntu ababazwa gutyo, ukumva ko kubabajwe. Ariko kubwande kubwa Yesu. Ubundi kubabazwa hari ubundi icyiciro cy'ubuzima umuntu agezemo nicyo kigaragaza no kubabazwa kwe gukomeye yabasha kubona. Tuvuge nk'umucuruzi. Umucuruzi aramutse acuruje ajya kubona akabona yahombye pe. Abantu bose bamwubahaga bavuga bati dufite umucuruzi hano muri karitsiye yacu, dufite umucuruzi hano muri karitsiye mu mujyi wacu, amaze kuba umuntu uteye imbere mu gucuruza, iyi butike ye irashyushye, abakiriya bariyongereye. Abantu bose bavuga ati dufite umukire muri karitsiye mu mujyi wacu, dufite umucuruzi. Yajya kubona akabona ari kugenda ahomba. Kandi nta ruhare yenda yanabigizemo, mu by'ukuri uwo muntu aba ababajwe. Niba yasengaga aba ababajwe, bati ndi gusenga ariko ndi guhomba, ndi gusenga ariko butike yange iragenda ibintu bishiramo, ndi gusenga ariko amafaranga muri banki yakendereye, ndi gusenga ariko ibintu bimeze nabi, ubukene bwaje kandi nari umukire. Urumva ko Satani aba yakoze ku buryo
uwo mucuruzi abyumva yumva nyine yumva kubabazwa icyo ari cyo umucuruzi ku mafaranga ye iyo hababarijwe ababajwe koko ikindi tuvuge yenda nk'umusore cyangwa umukobwa ugeze mu myaka 30 yenda ni 5 cyangwa hafi aho ngaho guhera kuri 30 yenda kuzamura gato ya gutya aho ngaho abona nta muntu bavugana wa umwumva naba atangiye kugira ikibazo cyo ndi gusega ariko sindi kubona fiance imyaka iri kugenda yiyongera ndi mu kubona abandi bashyingirwa icyo gihe utagira kubona imyaka kuko bati oh ibaye 3 ni 3 ibaye 3 ni 4 oh mana yanjye we ibaye 3 ni 5 yo 3 n'8 ya kandi ari gusenga ari kujya mu rusengero ariko ibintu bikayemeze bityo urumva satani aba yakubitiye mu mavi kuko azi neza aho umusore cyangwa inkumi yababarizwa akabyumva no mu misokora kumva ko hari ikintu satani amubabajemo rwose tuvuge na nk'aba abashakanye iyo haje umuyaga w'amagambo mu rugo uwo muyaga ukaza ugahuha abantu bakababeshya bakabeshya rumwe bakabwira undi bati bimeze gutya bakabwira undi bati bimeze gutya ugasanga mbese urugo rwahuye n'amagambo abantu begereye abashakanye ayo magambo nayo iyo umuntu atabaye maso ashobora kubabaza umuntu abashakanye bakababazwa rwose mu rugo bakumva bahuye n'umuyaga ukomeye cyane wo kubabazwa kuko bari kuvugaho ibintu kandi si byo satani afite ukuntu ashyushya ibintu akabishyushya akabiremo ukagira ngo nibyo ukabona nibyo pe amagambo akaba yabaye nk'ukuri kwabyo kandi si byo akabyibushya ikintu mu rugo ugasanga urugo rwahuye n'umuyaga kandi mu by'ukuri ari kugira ngo satani ababaze abo bantu gusa bababaze ati bari gusenga ariko reka mbakubitemo ikintu kibababaze bahungabane basenge batishimye bavugane n'abandi batanavuganaga yenda ibintu nk'ibyo ugasanga satani yababaje abashakanye satani yanga ingo satani yanga abantu bashakanye kurusha abandi bose muzi ko muri Edeni niho yahereye arabanza pasura adamu na eva arabatandukanya basubiranamo umwe ati sigewe ati ntibyakozwe n'inzoka undi ati hey ibintu bya urwo rusenyuka kuko uretse ko iby'imana yubatse ntabwo bisenyuka birongera bikajya mu buryo uri kurumva umuyaga wawahushye ubwo rero mubi maso ikindi umuntu yavuga nk'umunyeshuri akaba arimo kwiga cyakora akabona amanota ari kugenda aba make ubwenge mbese akabona ntibiri gucamo rwose kandi ubuzima bwe bushingiye mu kwiga ntabwo yagira umwaka w'umugiko wo kujya mu kazi ni umunyeshuri nyine umunyeshuri aba yiga ni ukuvuga ngo tageti ye cyangwa se icyo aba atekereza ni ukwiga atsinde ajye mu wundi mwaka ukabona amanota yabaye make ukabona byamunaniye mbese akumva biranze pe kandi asenga imana bose ndi kuvuga n'abantu basenga imana urumva ko nabo bahuye n'akaga ikindi navuga nko ku bakozi b'imana abakozi b'imana satani arabahiga amanywa nijoro kugira ngo arebe ukuntu yababuza gukomeza kuvugira umwami ku icyambere satani ashaka umukozi w'imana ni ukumufunga umunwa ceceka ntongere kuvuga kuko urabona kuvuga ijambo rigafasha imitima uravuga ijambo rigahembura abantu uravuga ijambo rikomora ibikomere by'abantu bakomeretse uravuga ijambo rikatuma abantu bakizwa bakakira Yesu mu bugingo bwabo uravuga ijambo ingo zikongera zikubakika zari zasenyutse uravuga ijambo ry'imana ibitangaza bagakoreka abarwayi bagakira mu izina rya Yesu uravuga ijambo ry'imana abadayimoni bagashya uravuga ijambo ry'imana satani agahungabana ubwo rero satani ashatse uburyo yakubabaza no gufunga umunwa kugira ngo we kongera kuvuga ngo ubwo gufunga umunwa w'umukozi w'imana satani yabishoboye abakunesheje nyine ni ukuvuga ngo icyo abahirimbanamo na satani iyo yibasiye abapasitoro iyo yibasiye abavugabutumwa iyo yibasiye abanyamasengesho iyo yibasiye abantu basenga imana iyo satani yibasiye abantu bakijijwe abashaka gufunga umunwa abashaka impamvu yose yatuma ufunga umunwa ntuzongere kuvuga kuko uravuga uramukomeretsa uravuga uramutwika kuko ijambo tuvuga ni inkota uravuga ugasogota imyuka mibi uravuga ugasogota satani uravuga ugasogota abadayimoni
uravuga ugatwika imyuka mibi, uravuga ikuzimu bw'ubwami bwaho bugahungabana, bityo rero Satani n'abashaka kugira ngo ashake impamvu yose yatuma ufunga uwo munwa wikugira kuvuga ceceka, reka ngo harabike none uceceke n'ubona abantu we kuvuga, kuko nago harabitse ntongera kuvuga imbere y'abantu. Uwashaka uburyo bwose yashaka ibintu byose byatuma ubura ijambo mu bantu, byatuma ugira ubwoba gutinya abantu, byatuma ugira isoni zo kuvuga ijambo ry'Imana, byatuma banasezera ku murimo wakoraga, byatuma wahunga abantu. Ibyo bintu byose Satani abishakisha kugira ngo afunge umunwa wawe, kuko iryo jwi risohoka muri wowe ryamubujije amahoro. Abademoni barahungabanye, abademoni bahuye n'akaga kubera ijambo uvuga buri cyumweru cyangwa se ku minsi yindi. Satani icyo ashaka ni ukugira ngo arebe ukuntu yakora ibishoboka byose aguca intege, ufunge uwo munwa. Uwo munwa urabangamiye Satani, uwo munwa urabangamiye ubwami bw'ikuzimu, uwo munwa urabangamiye cyane ku bwami bw'umwijima. Ubwo rero Satani kuri uko ashoboye kose atakurwaje atagize gute yabona ko afunga umunwa nibura kugira ngo uceceke yo kongera kuvuga. Ubwo rero yakoresha ubundi ahanini abakozi b'Imana cyane nk'abapasitoro. Satani kina kuma akunda gukoresha cyane no gushaka ikintu cy'abakozi soni. Bisa kabati mugire mvuga kuri mu pastor wa inzoga. Tanga inzoga burya kaga kuka anwa burya bashizemo kawisi iki akabeshya abantu bari kunywa ka kuka. Eh yo batuje mu inzoga mbese abantu bose bakabati ubwo ranywa inzoga ntibose giye kumwumva mwaka kuvuga batumva rero ngiye cyo kubira nawe sinshaka kongera gukora nawe no kuvugana nawe kuko bambwiye kunywa inzoga. Bambwiye ko ubwo ngubwo umwe akaba ati ngiye nciye ahangaha hatazajya mbonana nawe kuko umwe inzoga. Kuko ibintu nk'ibyo rero bikoje isoni byose Satani akora ku bakozi b'Imana, cyangwa akavuga ati mushaka ukuntu mushaka abantu mushaka n'ibimenyetso yenda mubishakisha rwose n'imbaraga zose mushyiremo muzava kuri umupasitori yasambanye. Bati kuko ni mubako yasambanye abantu baramucika bose, abantu baramuhunga, arakurwa n'isoni, atinya abantu, atinya kuvuga ijambo ry'Imana, afunga kiriya kintu cye kuko kirambangamiye. Muvuge mwese ahantu hose social media mureba ukuntu mwavuga ko mwakabwira muvuge kuri umupasitori rwose yasambanye, abantu bose bamuhunge navuga ijambo be kuryumva, mushaka ukuntu mumucikesha, mushaka ukuntu mbese ijambo yavugaga rizima yo kongera kuvuga kuko yarasambanye. Muvuga iryo jambo ahantu hose nimutabona n'ibimenyetso mushipfa kuba ko mwagiye mubyumva ko kanaka yabimbwiye n'uyu yabimbwiye ndetse n'abandi nubiza babivuga, urumva. Hanyuma mushaka ukuntu mubikwiza hose kugira ngo nyine aceceke kubera ko ni umukozi w'Imana. Agaragamo twasomye ngo kuko mutahawe kwizera Kristo gusa, mwahawe no kubabazwa kubwe. None se abantu banywa inzoga ni bangahe? Si ishano ryose si benshi. None se abantu basamana ni bangahe kuri iyi si? Si benshi. Ariko kubera yuko yibasiye umukozi w'Imana ari gushaka nyine ibyo ngibyo bimeze gutyo ko nibyo byamusebesha, nibyo byakumvikana cyane, abantu bakaba bacika ku muntu kuko yanyoye inzoga, yasambanye cyangwa se ngo yatutse umuntu cyangwa se mbese agashakisha ibintu byose bishoboka ku buryo mbese umukozi w'Imana agira ipfunwe ryo kuvuga izina rya Yesu. Bakozi b'Imana mwigira ipfunwe, ndabizi ko muvugwa, ndabizi ko mubeshyerwa. Abapastori nzi ko mwagowe, murabeshyerwa, muravugwa, muraharabikwa, abantu bavuga ibintu byinshi bibi. Mwifunga umunwa, mwiceceka rwose. Iyo ntiwabikoze yihane, nabyo ni ngombwa yakwihana rwose. Ariko ababeshyerwa ntimufunge umunwa, mukomeze muvuge, mukomeze muhamye Yesu, mukomeze mumwamamaze, kuko Satani icyo yifuza ni uko waceceka. Reka vuga ku bandi bantu none Satani akunda kwibasira nk'abakozi, abantu b'abayobozi bayobora bari mu myanya ikomeye yo hejuru kandi basenga Imana. Satani akora ku buryo nabo abatesha agaciro, bijya gusa nk'ibyo abakozi b'Imana, abayobozi bakomeye nabo Satani ajya bateza ibintu nk'ibyo yateza abakozi b'Imana, ibintu by'abakozi isoni. Ati buriya muntu ari mu mwanya ukomeye gutya, muvuye ko wasambanije umukozi mu biro, hanyuma mubikwize hose, hanyuma bamwirukane ku kazi kuko
ntabwo yakomeza kuyobora ofise ayobora abantu muri ministeri n'iyi kandi azwiho ibingiri ugasanga umuntu yashatse ibimenyetso bagapfundikiranya ugasanga birangize yenda biratunganye ugasanga nyine akubwe n'isoni igi ariko satari cyabashaka n'iki kugira ngo uwo muntu ashingiye ku mwanya afite ukomeye atari ikintu kimuharabika nyine uwo muntu atagaciro ubwo bakozi b'imana bene data bashiki banjye Murabe Maso satani ntiyicaye satani azakoresha abantu akesha akoresha abantu kugira ngo bakore ibyo byose ndi kuvuga Paul aravuga ngo kuko mutahawe kwizera Kristo gusa ahubwo mwahawe no kubabazwa kubwe impamvu yo kubwe bizamo ni iyi kuko nubundi abantu bamwe uzoga nta muntu bavuga iyo badakirijwe nta muntu bavuga abantu basama na se nibangaye nta muntu bavuga ariko kubwe izina rya Yesu twahawe icyo kintu cyo kubabazwa kituzaho kubera iryo zina twitirirwa niyo mpamvu nyine tubabazwa kubwe kuko iyo batari Yesu dufite muri twe ntago byagombye kuba bivugwa ntago byagombye kubavuga kanaka ngo umukozi w'Imana ngo yanyoye inzoga abandi se ntibazinywa ariko kora kubitirirwa iryo zina barakuvuga nyine ko wanyoye inzoga barakubeshereye ndakubaye nyine utanayinyoye kuko kubera iryo zina kuko baravuga bati ntiyagombye kubundi anywa inzoga kandi umukozi w'Imana ntiyagombye kubasambana kandi umukozi w'Imana none reka tubivuge tuvuge ibi bintu tumubeshe tuzi ko tubeshe ariko bimuhama ceceke kuko icyo satani ashaka ni uguhagarika umurimo ni uguhagarika umuhamagaro wawe ni ugufunga umunwa wawe ni ugukubuza kuvuga ni ugukora uko ushoboye ku buryo abantu baguha akato ndetse ikibazo batugira mu matorero yacu ugasanga ahubwo n'abakozi b'Imana bagenzi bacu nabo kugira ngo babone ko watewe hari ibitero byakujeho ngo mumuha akato attention ngo njye mvanyemo akanjye ngo ntabazakorana n'uriya muntu kandi ngo habe no kuberefya ngo kwimenyetsa n'ibyo yenda mujye mwitonda no guhubuka bakozi b'Imana mujye mubanza munashishoze mwegere n'uwo muntu mumuganirize tese ibintu twumva n'ibyo munamusengere mumukunde mujye mukunda abantu nkabo ntibukajye mwanga abavuga he ibyo y'ibyo ahubwo mujye mubasanga mubaganiriza mutese ko twumva ibi bintu bimeze bite cyase niba udashaka no kumuvugisha kumusengere nibura hakwiye kuba ngo ngo ntanye ngo ntanye kushwi ngo ntazavugana nawe ugasanga mbese aba nk'igihe mbese aba abakozi b'Imana bagiye bafatana urunana ngo bakomezanye bagirane inama basengerane bakundane ahubwo bagira ibintu birutaho kubyo abapagana ahubwo wa wundi ahubwo bavuga yenda amagambo ugasanga uwibwira ko ngo mushije gushyirana ukavuga akoze ibiruta ibi biruta ibyo ngibyo urimo kuvuga ubu se umurushije iki hari igihe abibwira ko bakirirwe kurusha abandi bakora ibyaha kuruta ahubwo ababivugwaho Dawidi niwe wakoze ikintu cyiza cyane Sawuli amaze kumva Dawidi amubwira ati reba ku ikanzu yawe hari ikinyita nakaseho ubundi mba nakwisha mfite inkota mfite abagabo banshyigikiye magana atandatu tuba twakwisha ariko kubera ko wasizwe ntabwo nakwisha ariko reba ku ikanzu yawe nibura do ikinyita ngiki nagikaseho ngiki uko nagikaseho nagomba kubanda nakwisha iyo mbishaka ariko ntabwo nakwisha kuko wimikishijwe amavuta y'Imana kuko ntabwo nakwishe ikinyitero Dawidi yeretse Sawuli cyatumye Sawuli avuga ijambo rikomeye aravuga ngo undushije gukiranuka mwana wanjye Dawidi undushije gukiranuka kuko uba wanyishe kuko umutima ndi kwavuga uba wanyishe kuko mwana wanjye Dawidi undushije gukiranuka ngo bene data bakoze b'Imana mujye murusha abo mwita ko abanyabyaha bagenzi banyu bakoze Imana mujye murusha gukiranuka mugire ibinyita by'amakanzu yenda mwakase mubibereke ariko bizari ikimenyetso cy'uko mubakunda aho kugira ngo mubavuge aho kugira ngo mushyushye urugamba aho wavuye icyo gihe tukavuga uti rero ngiki kinyita mu by'ukuri bakuvuze gutya ni kinyita ngiki ariko ihane cyangwa se igira gutya ariko niba ntacyo ufite nubwo ntacyo ufite ariko niba ugifite nabwo kimwereke ariko kuko Dawidi ntabwo ugiye gukarubana ngo agende abwira abantu ati sha timwabonye ko ufite ikinyita cy'ikanzu ya Sawuli timwambonye ko
kare akari mba narakishe yo mbishaka ati mwambonye ko ndi David yihangangiye ati kinyita ngiki rwose cyaba mwami wanyu mwirwe murata ngiki ndakigendana rwose akenda kizumuza hantu hose ntabwo yuko yabigenje David wo yeretse kinyita ni Sauli ahubwo ati ngiki kinyita kikanzu yawe mba nakwishe ariko sinakwishe kuko wimikishije amavuta ubwo mugira ibinyita by'urukundo mugira ibinyita by'urukundo byereka abo ngabo bari mu ntege nkeya cyangwa se bamwita ko bari mu ntege nkeya ibinyita bereka yuko bakosheje ariko mubikore mu rukundo nk'uko David yabikoze aho kugira ngo mugende mukwiza ahantu hose mushyushye urugamba kandi atari nabyo ubwo rero bene data ndagira ngo mbabwire ko iri jambo ni ijambo Paul yandikiye Abafilipi azi impamvu yarababwiye ati rero ni byiza koko mwagiriwe ubuntu mwahawe kwizera Kristo ariko si ibyo mwahawe gusa ahubwo mwahawe n'ikindi kintu mwahawe no kubabazwa umukristo utababazwa niba uri umukristo nyakuri ukabumva utababazwa ukajya ubundi utababazwa uyu ushidikanya ku bukristo bwawe umukristo nyakuri wese agira igihe cyo kubabazwa abakozi b'imana mwese mubimenye buri wese agira turuye niba ufite agahenge uyu munsi shima imana ariko Paul yavuze ko hari umunsi mubi rero ntabwo ugenewe uyu mupasitori uyu n'uyu cyangwa uyu muvugabutumwa uyu n'uyu umunsi mubi ni uwa buri wese ukijijwe uyu munsi ushobora kuba wumva utekanye no mu bugingo bimeze neza no mu rugo bimeze neza no mu kazi kawe bimeze neza ariko umunsi mubi buri wese ajya gutegereza ntawe mwifurije ariko nzi gutazabura kuza ubwo rero ni ukuvuga ngo niba mwene Sauli mu munsi mubi si igihe cyo kumwishima hejuru wabona igihe cyo kumusengera kuko nawe uzagira umunsi mubi wawe kandi iminsi mibi yacu ntabwo isa uwo nguwo ushobora kuza usa gutya wowe ukazaza usa kuriya ubwo rero aho guseka umuntu ukiri mu munsi mubi uri kurwana n'ibyo ngibyo kuko nawe bizakuzaho aho kumusengere cyangwa se umuntu amuvugishe umukomeze cyangwa se umubwire uti ko numvise ibi ngibi cyangwa se umubwire uti mwene data mpatwa gusengera cyangwa se namusengera utanamubwiye ariko umunsi mubi umuntu wese ukijijwe agira umunsi mubi ntabwo duhuza igihe ariko uyu munsi ashobora kuba ari wowe ejo akaba ari jyewe ushobora kubona kanaka ese kanaka niko byagenze wimuseka kuko buriya ejo nawe uratahiwe kandi bizaza bidafite isura y'ibyo ngo urimo kubona uyu munsi ariko Paul yavuze ati ntimuzagira ubwoba kuko kubabazwa kuzabaho kandi kuzaba kuje kubera Yesu mwitiriwe ubundi tudafite Yesu mu bugingo bwacu ntabwo twababazwa kuko n'abandi bakora ibyo bashaka bakanabikora ntibigire ingaruka zindi ahubwo twakiriye Yesu ibyo dukora byose biba ikintu gisobanura ko twatannye ariko noneho Satani hari n'igihe we ahimba n'ibintu kugira ngo abisanishe n'aho ari ukuri kandi atari ukuri ubwo rero ibyo byose birakubabaza icyangwa nuko Satani ashaka kukubabaza cyane cyane uburyo bakubeshye bakuvuze si ibyo bakoze kugira ngo bigane kubabaza ariko iyo bakubeshye birakubabaza kurushaho bavuga uti Imana yanjye kuko ibi bintu koko kuki ibintu bimbayeho koko nyine neza kubabazwa ni ikizi kubabazwa ni igihe nyine wumva umutima wawe ushenguka kandi uri kurengana cyangwa se no ku mubiri wawe Satani ashaka gukoraho ikintu cyo kubabaza ntibuke iyo uko byagenze ukuntu byamugendekeye ariko Imana yavuga iti nguhaye umubiri wawe singuhaye ubugingo ubwo rero bene data iri jambo ribafashe mwishimire agakiza mwahawe reka ndasubiramo ko ryanditse Abafilipi igice cya mbere umurongo wa 29 ngo kuko mutahawe kwizera Kristo gusa ahubwo mwahawe no kubabazwa kubwe ubwo rero twahawe Kristo ariko duhabwa no kubabazwa twabihawe byombi ntabwo impano twahawe ariyo kubakira Kristo gusa twahawe n'impano twahawe no kubabazwa byombi rero mujye mubyakira neza twakire neza Kristo twahawe turanamwishimiye cyane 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 ariko no kubabazwa nako ngo twaraguhawe kubwe nako twishimire kandi ngo ntimuzumve ko mu gushyishyano nimubona muguhe gitumo nibagerageza kuko n'abandi niko bigenda uyu munsi ni jyewe cyangwa ni wowe ejo nuriya nuko bimeze umunsi mubi ushobora kuba uyu munsi kuri jye ukaba mubi kuri wowe ejo cyangwa se ku wundi ejo bundi ariko cyangwa nuko twakiriye Yesu mu bugingo bwacu ibyo byose bifite iherezo uwo Kristo twakiriye aruta ibyo bindi turi gucamo kuko azatugeza mu ijuru uko byamera kose mwihangane
kubabazwa kwacu ngo ni ihwayihwayi cy'umwanya muto. Ushobora kuba utishimye uyu munsi, ejo ukazishima. Ushobora kuba utishimye muri uyu mwaka, umwaka utaha ukazishima. Ushobora no kuba ufite ikigeragezo kimara igihe kirekire, ariko mu ijuru uzishima. Kuko abantu barwaye nk'indwara zidakira, urumva barababaye umunsi ku wundi, ukwezi ugashira, umwaka ugashira, ariko mu ijuru ntabwo azaba kibabaye. Amen. Amen. Ngo ni ukuvuga ngo uko bimeze uyu munsi, ushima Imana uko bimeze kose. Ngo muri byose duhore dushima. Kuko tuzi yuko amaherezo tuzaba turi mu buzima bwiza, butarimwo amagambo, butarimwo abanzi, butarimwo kubabazwa, butarimwo ibigeragezo, ahubwo burimwo umunezero w'iteka ryose. Ndasenga Imana. Mwami Yesu turagushimye ku bw'ijambo ryawe. Paul yandikiye Abafilipi abwira ko bakwiye kwishimira ko bakwakiriye, ahubwo ko batari ibyo bahawe gusa, ahubwo ko bahawe no kubabazwa ku bwawe. Wehe bene Data bari kumva ijambo ryawe, kuba abantu biteguye kwihangana mu gihe bahuye n'ibibagerageza, mu gihe haje kubabazwa mu bugingo bwabo no mu buzima bwabo, bajye bihangana kuko amaherezo y'ibyo bizashira. Tubane nawe iteka ryose mu ijuru mu byishimo, mu izina rya Yesu. Amen.